Tengerere tenge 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 tengerere tenge tenge tengerere tenge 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 tengerere tenge. Yes, ongerera none rimwe rimwe rimwe. Tenge tengerere tenge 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 tengerere tenge. Okay. Murakoze cyane nshuti zanjye, ndabakunda cyane. Amaze dushimira Imana Said, cyangwa dushimira Imana Emmanuel Rwasurutare kuri Facebook, umubwiriza kuri WhatsApp. Uyu munsi twakiriye umutumirwa udasanzwe cyane, ni umwana mutoya, yaradusuye aratubwira ati nyamara nanjye mfite impano nasangiza isi yose, Abanyarwanda, Abakongomani, Abagande n'abandi muri rusange. Hanyuma mbashije kubashimira ko mwemeye ko channel yacu izamuka, abaduteye inkunga ndabashimiye, mbasaba umugisha kuwiteka, niko mbatangirije, kuko tujya gusenga dutangira dusabira umugisha abantu. Mana turagushimye kandi turaguhimbaje, Uwiteka Nyiringabo Mwami Imana, uri Imana yo kwiringirwa, uri Imana yo gutakambirwa, ongera wururuke ku buzima bwacu, ongera werekane kurusha byose mu izina rya Yesu Kristo, amen. Hanyuma uyu munsi twakiriye umwana muto, reka tumusabe abanze abibwire na courage nyinshi cyane. Njye nitwa Mugisha Habumugisha Sumani. Habumugisha Asumani, ufite impano zitandukanye, barakundahiye nubwo ntari narakubona, ariko uyu munsi wa none nifuzaga ko utubwira zimwe mu mpano ufite ni izihe? Ngiwe impano mfite nakigisha abana, izindi mpano abana nabasetsa cyangwa nabasengera. Ariko hari umuntu wambwiye ngo washobora kwigana ngo tenge, ngo nawe ukahita ubatenge wo mu Rwanda, wabishobora ibyo bintu? Tunyiriza ariko udahagurutse turebe. Tenge tengerere tenge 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 tengerere tenge. Tenge wo mu Rwanda wamubonye? Tenge tenge tengerere tenge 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 tengerere tenge. Ako abantu badukurikiye kuri iyi channel muri kubona gute impano y'uyu mwana? Muduterere muri comment. Hanyuma hari umuntu wambwiye ngo hari utuntu twinshi ushobora kwigana nka Mitsutsu, wamwigana bigashoboka? Ntabwo bishoboka, turebe. Ngaho mwigana akantu gato turebe. Ase nkawe ukuntu ndimo ndakubaza, undi bara masane wayogeje wayogeje buri jemba nakubwiye ngo oza amasahane kandi si wayogeje. Mitsutsu mugande do ntago yogeza amasahane. Eba wa mukozi wazanye do n'amasahane yogeje. Nuko nkuko Imana igenda iha impano abantu batandukanye, uyu munsi wa none twahuye n'umwana udasanzwe nyine ku mpano yiwe idasanzwe, ni umwana ukiri mutoya. Byashoboka ko mwakemera tukazamura impano ye, mukanda subscribe kandi mukora share, tukazamura impano y'uyu mwana ku macano agiye atandukanye. Ese uyu mwana ushobora kwifuza gukora nawe ikiganiro, cyangwa ushaka kubona ashimishije ukaba wagira inkunga umutera, ubona ko akeneye inkunga nyinshi, muri kubibona kandi ko akeneye inkunga nyinshi cyane. Hanyuma ikintu we wamufasha ubona ku buzima bwiwe ni nk'igiki, icyo wamugezaho? Twabaha aderese uyu mwana mutoya rwose tukazamura impano ye. Yatubwiye ko azi gusenga, yakigisha abana mu buzima busanzwe, ariko impano ze ntabwo turazishyira ahagaragara zose, niba bivuze ko tuzishyira ahagaragara tuzazihashyira. Reka dusabe uyu mwana, tugiye gutanga aderese yacu, tumara kwitanga adusengere, asengere abana muri rusange, abana bagiye ku mashuri, asengere nyine igihugu muri rusange. Reka dutanga adresse, nimero ni 0780832510. Hanyuma reka tumusabe abasengere. Nasenze mu izina ry'Imana n'Umwuka Wera, nsenzeye abo b'abapasiteri bari hano, nsengeye abanyeshuri bagiye kwiga, Mana nibagera mu ishuri aba ari wewe ufata ikaramu yabo, Mana ndasenze ndaguhimbaje, Mana ku banyeshuri bashaka amakayi, Mana yabahe, Mana abanyeshuri bagusaba ubwenge, Mana ubuhe, Data twese uri mu ijuru, se ngutoteje amagambo menshi, mbisabye nizeza watubambiye Yesu, amen. Amen. Hanyuma nkuko mwabyumvishe, uyu ni umwana udasanzwe, adresse twayibahaye, ubona hari icyo wamufasha. Tengerere tenge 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 tengerere tenge tenge tengerere tenge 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 tengerere tenge. Yes, ongera none rimwe rimwe rimwe. Tenge tengerere tenge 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 tengerere tenge. Okay. Tenge wo mu Rwanda rwose. Nuko impano zigenda zizamuka. Uyu ni Tenge twakiriye, ni umwana ukiri muto ukeneye inkunga zifatika kugira ngo tuzamure impano ye, kandi mu by'ukuri dukeneye kuzamura impano z'abana. Ubaye ufite umwana ufite impano ntacyo bitwaye, kandi nawe nk'umubyeyi niba hari ikintu watubwira nk'ubuhamya, ijambo ry'Imana, ikintu cyose ubona watugezaho ntacyo bitwaye. Aderese ni 0780 08 32 510. Murakoze cyane.